Yagushe muno harimo umuntu wanteye inda. Uwo muntu waguteye inda ninde? Rero tugiye guhanganira. Si wambabarira wa mudamu. Ngo ubabarire iki? Kutababarira umwana ungana utya, ubwo si nta soni ufite? Arega Uri kureba ukabona nta n'isoni ufite. Bishoboka gute? Agira neza nshuti, Yesu arakarama. Agira neza nshuti Yesu, agira neza nshuti Yesu arakarama. Ibyo bibazo byawe bibwire Yesu, uko bishinyitse siko bishikura. Agira neza nshuti Yesu, agira neza nshuti Yesu arakarama. Twaje ku iriba, twaje kuvoma, dubize amazi tunyweho, twaje ku iriba. Twaje ku iriba, twaje kuvoma, dudubiza amazi tunyweho. Twaje ku iriba, twaje kuvoma, dubize amazi tunyweho, twaje ku iriba. Twaje ku iriba, twaje kuvoma, dudubiza amazi tunyweho. Dubize amazi tunyweho. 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 amazi tunyweho. Amazi tunyweho. Dubize amazi tunyweho. Dubize amazi tunyweho. Dubize amazi tunyweho. Dubize amazi tunyweho. Haleluya, haleluya. Bishimye, ndanezerewe kuba rwose twirukanye umuzimu muri iki gitondo. Murakoze cyane. Amena. Mufite amavuta pe. Haleluya. Ariko gukorera Imana ni byiza, bituma ubona isoko y'ubuzima. Muri kubyumva neza? Amina. Ubu ngubu mwa bantu mwe, ndabashimye cyane, ndanezerewe, kandi iyo myuka yanyu ikomeze ibabemo. Iri kungaragariza yuko mugiye gutura urusengero rwacu rukuzura, kandi ndangiye kwerekwa yuko imifuka zanje naje ugu munsi ndagenda zuzuye, izina ry'Imana rigahabwa iki? Icyubahiro. Yego, gusa mureke twakire hajya ariya mafaranga mutura, iriya sinya ni iyande? Niyo mukuru w'umudugudu. Mva yanjije umwuka gwakuvuyemo kare. Mureke twakire mwarimu wacu, sindi ku bwabo, atugezeho agatekerezo k'ijambo ry'Imana. Mumukomera amashi. Haleluya. Haleluya. Amena. Haleluya. Amina. Ndishimye cyane, ndishimye cyane kubw'imbaraga mwakoresheje, mwaririmbye agakorasi nanjye kagira ahantu kankora ku mutima. Ariko muvuge ngo amina, muvuge ngo amina. Hey, ibyo bintu muzabihorane, mufashwe. Hahirwa abemera batabonye, hahirwa bagira ute? Abemera batabonye. Jewe kambabwira ibintu byambayeho, kandi ni ibintu by'ukuri. Nigeze kuburara amajoro 2 kubera nari ndi mu mwuka w'Imana, ntibyigeze nabitekerezaho. Ariko nyuma y'ayo majoro 2 nanjye Imana hari ikintu yankoreye. Undi wa muntu utaburara cyangwa ngo mbwirigwe, cyangwa ngo umuryango wanje ubwirigwe. Ariko abakozi b'Imana, muzi ko shitani afuha. Hari ikindi gitangaza yankoreye, abakozi b'Imana. Indangira akazi, maze kumpereza ako kazi, nkagezemo shitani barafushe. Mumbaze ngo ako kazi karakiki? Karako kwikorera. Maze nikoreye, sinzi ukuntu natambutse mba ngonze imodoka, bashaka kuyindihisha, ariko Imana irambwira ati: "Hagarara ku jambo ryanje, ntaco uraba." Baranjana, bangejeje kuri RIB. Abo kuri RIB baravuga ati: "Iyo ni impanuka, impanuka n'umuntu nta hantu bihuriye." Hako muvuga ngo amen. Amen. Muvuga ngo amena numve. Arega gukorera Imana nta gihombo kirimo. Gukorera Imana nta gihombo, nimukora cyane namwe muzunguka. Ariko pasite, ntabwo wari wakora uri gukora nk'ikintu runaka, ukumva urafashijwe cyane, ugasimbukira hejuru. Amavuta gose ndi kumva gangozeho. Haleluya. Rwose ndi kubona amaturo garaboneka, nizeye ko ndagenda ameze neza. Ubu uyu ntimumurebe guca. Ubwo si yabaye. Uyu ni umwuka w'Imana uri kugenda umutemberamo. Umwuka ni utembera mu bantu. Umwuka ni kuriyuza. Ntabwo baba ari abadayimoni baje we. Nta badayimoni bari hano, ahubwo uriya ni umwuka w'Imana. Kuko waba gurenze umwuka twaba dufite ahangaha. Narazamutse kuri Karisimbi, mbabahuriye na Yohana, turamanuka tugeze ku gikombe, arambwira ngo ahantu hanywereye amazi aryoshye, amazi y'ubugingo. Mba ndahamusize, ndongera ndamanuka ngeze ku Saswara, mba mpabuhuriye na Yakobo. Ndakugurira akanyanga sha. Aha, ufite ikihe kibazo? Yeguse hano harimo umuntu wanteye inda. Uwo muntu waguteye inda ninde? Uwo muntu si yaba ari hano cyangwa yaba ari, cyangwa iyo nda ni iy'umwuka? Ari hano. Sako yamutwereka twanamukura amenyo. Uwo muntu aba ari hano, wadufasha ukamutwereka. Wangwise mami. Ngo ye tambuka hano, icara aha, icara aha. Ntabwo bishoboka. Ibyo mugabo ari kuvuga ni ibyo cyangwa ntari byo? Fasha ariko mwarimu, jewe ko ndateraga inda. Mbwira neza ngegera we, mbwira niko wa mbwa we wateye inda. Mwarimu, koko njyewe pasiteri. Vuga. Mutuze twumve. Fasha ndagenda ndatera inda zigenda Mwarimu ziragaragara muzima. we. Mwarimu muzima bakabaye ikiraro. Rero tugiye guhanganira. Kusi wambabarira wa mudamu. Ngo babarire iki? Kutarabariye umwana ungana utya, ubwo si nta soni ufite? Arega Ukurekora ukabona nta n'isoni ufite. Bishoboka gute?